Murakoze cyane. Tugeze rero aho mwifuzaga, aho urubyiruko rushaka cyane. Twagira ngo umwanya wa gatatu, nyakubahwa directeur wacu aduhembere umuntu witwa Niringiyimana Simeo mu ndirimbo. Niringiyimana Simeo ufata hano akabereka uwo ari we. Naje igira imbere hano imbere, insanganyamatsiko yacu igaragare. Amashyi, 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 amashyi! Twishimire intsinzi. Simeo, wakoze cyane. Barifata ifoto z'urwibutso. Rero wakoze cyane kumwihembera amanota. Niringiyimana Simeo kuturuka Gahara, mwakoze cyane. Twagira ngo rero afande yigire imbere, yigire ari imbere. Urubyiruko, mwigire inyuma gato, mwigire inyuma gatoya, mwigire inyuma gatoya. Ibyishimo by'abarengeje urubyiruko rwacu, ariko abana b'abakobwa baradutsinze cyane. Mu kanya rwose amatsinda y'abakobwa yamera meza cyane. Nyakubahwa afande, ahangaha itsinda rya kabiri mu ndirimbo, Matiyat Group, mwigire imbere, muhembwe mikrofone sans fil. Amashyi kuri ino tsinda, amashyi kuri ino tsinda, amashyi, amashyi kuri ino tsinda. Yes, yes, amashyi, amashyi. RDF, polisi y'igihugu byose aho baturuka gatoya. Umwanya wa mbere, wagira ngo duhe umwanya visi meya, nabwo aze ahagere ahangaha, aho umwanya wa mbere nawo ugiye kubyinirwa. Ngo ni agati gaturika, agiye kubanza acurange nawe atwumvishe ku. Murakeka nde? Murakeka nde mu ndirimbo? Hoya, hoya, murakeka nde? Buhungiro Jean Climate.